Ku mutoza Robertinho, uko bihagaze rwose, ku munsi w'ejo abayobozi bamumenyesheje ko umutoza bagomba gufatanya cyangwa se ugiye kujya amufasha muri iyi minsi, akaba yamufasha ahereye ku mukino wa Gorilla ndetse n'uwa derby wa APR. Ni umutoza Ayabonga Lebitsa, bamubwiye ko agomba gufatanya nawe mu gihe Robertinho rwose ari kuri match, agafatanya na Ayabonga Lebitsa. Ubwo rero Rayon Sport irimo irashaka umutoza w'umunyarwanda ugomba kungiriza Robertinho muri iki gihe shampiyona ikomeje. Ikindi, ku munsi w'ejo Muhire Kevin yafashe ijambo naho bari bari mu nama ya Robertinho ndetse n'abakinnyi. Hari imihigo rwose barimo bagira gute, hari ibyo barimo bakemura cyangwa se barimo batanga ibitekerezo bitandukanye. Ariko ni mbere y'imyitozo ho gato, bamanje kwicara bakorana inama n'abakinnyi, abakinnyi bakomeye cyane ba Nsabimana Aimable, ba Ombolenga afite n'abakinnyi ba Youssou Diagne, abakinnyi batandukanye bagize icyo batangaza kuri iyi minsi Rayon Sport itameze neza, ariko hari n'icyo bavuze wenda biteguye kuba bakora kugira ngo hagire ibigenda neza. Ubwo Muhire Kevin nka kapiteni, ni umutipe wiyaminiya kabisa. Muhire Kevin akunda kwiyaminiya cyane. Ubwo yafashe ijambo, aravuga ati: "Nibyo koko ntitumeze neza, wenda ntitumeze neza." Agenda akomoza no ku bakinnyi batari kwitwara neza muri Rayon Sport, abakinnyi nka ba Adama Bakayoko, ba Paplay, abakinnyi batandukanye, ababwira ko nabo bashyiramo akabaraga. Nka kapiteni ababwira ko nabo bakwiye gushyiramo akabaraga. Abwira umutoza Robertinho ko yagarutse nka kapiteni, agiye kumufasha mu buryo bwose bushoboka. Asezeranya Robertinho, amubwira ko rwose agiye kumufasha uko ku mbaraga ze ndetse n'uko ashoboye ibintu, agiye kuba yajya guta, agiye kuba yagira icyo afasha Robertinho. Abakinnyi batandukanye, ba Nsabimana Aimable, ba Master, nabo bavuga ko iyi mikino ibiri ikomeye cyane kandi Rayon Sport ntabwo iri mu bihe byiza, ariko bavuze ko buri wese, buri mukinnyi wese wa Rayon Sport amenye agaciro k'izina Rayon Sport, amenye umwambaro wa Rayon Sport, amenye Rayon Sport abafana ifite, ndetse n'igihe Rayon Sport yaba yatakaje iyi mikino, abafana ba Rayon Sport isura babagaragaza imbere cyangwa se uko bagaragara imbere y'abakinnyi. Ubwo icyo basabye Ayabonga Lebitsa ni uko yababera umutoza mwiza nyuma ya fitness, akabera n'umutoza wungiriza Robertinho kugira ngo bagire gute, bafatanye kuba bagira gute, bashaka amanota 3 ku buryo bwose bushoboka. Ubwo nyuma bakomeje imyitozo, ariko baza gutaha abakinnyi batandukanye barimo ba Muhire Kevin, ba Nsabimana Aimable, abakinnyi benshi ku masaha y'akagoroba rwose bari bari kumwe, abakinnyi b'abasenior batandukanye bariho bagira gute, ari ibyo rwose bafite icyo bita umugambi, bafite ikintu bari guhumeka, ikintu bari gutekereza cyane, ikintu bari gute. N'iyi mikino ibiri, rwose bayifata ko uko bari kubifata ngo nuko igihe baba bitwaye neza kuri iyi mikino ibiri, bafite ubushobozi bwo kuba batwara igikombe. Neza ko icyo kintu natwe dushobora kucyemeranyaho neza ngo Rayon Sport igira aba yitwaye neza kuri iyi mikino ibiri iri kuri iki cyumweru, iri muri iki cyumweru, Rayon Sport ifite ubushobozi bwo kuba yagira igikombe byibuze kimwe mu bikinirwa hano muri shampiyona y'u Rwanda.